Man, bimeze bite? Salama. Man, bimeze bite? Ni neza, man. Se man, wagira muba mwashonje ariko. Ntabyo uzi. Muba mwashonje. Fresh. Akajipa nariye naturanyije gatanu ku kandi Akanyu wakira. Abakire. Muzatsure ngiye. Ariko bararyoheka abakire, umukire abaho adodesha umufuka. Wagiye ureka, ubona agakweto papa waranyakirije. Reka. Nako nanjye mba narakiyikiye. Mbese ntazo gutya dufite. Turebe ntagira gutya. Aha, do. Ahangaha. Dore we. Urwo rurimi rw'inkweto. Wapi man, umva se, umva mwana, umva. Muzatsure ngiye nditeguye tu. Reka. Nzabakubita iporojyo y'imireti ibihari buri munsi, buri munsi ku isahani. None reka mubwire mamen, tubwire mapu. Mama yinishe yawe, mama yinishe afite na hano. Jesus is Lord. Ah, mama papa yahita gukura ikijigo. Jesu. None se man, dupange. Tuzaza nyine nyine. Muzaza igiye kuwa gatandatu muzahatsanga. Mwese wari ugiye. Nko ya saa 8 muzasanga ndi no kurya umureti. Bonke. Njyewe uzambikire umutero w'ikigage. Okay. Reka. Reka mupari mu Nta iduka navoka wenyine. mufite. Upari mu iduka wenyine Nta man. navoka mufite. Arya si ukunda avoka n'umusuru? Subizi se. Voka n'umusururu murabinywa. Uyu muntu arabinywa. Igisheke na voka, vuga Reka. igisheke. Jesu. Ubu hari imireti wane. Uzashaka avoka Umva ziryoha. man, papa ubu bari mu iduka wenyine ngiye. Nawe man, nawe man, genda nawe ubwo nyine ni kuwa gatandatu tondo. Yes, mukomeze ubwo urugendo rwanyu, nanjye nigende. Uzamusura. Ngiye gutira intebe biriya bijama mbyemeze. Jesus is Lord. Dore wa mukire, ngiye kuzitira uriya mukire, ndabizi arazifite. Reka ngereyo. Boss, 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 bimeze bite? Salama shamu muvandi. Boss, ko hari ikintu nshaka kukubwira se. N'igiki? Nk'umuntu w'umukene nyine reka nisunge boss. Boss nyine, hari ibintu nshaka kugusaba. Hari abashyitsi mfite ku wa gatandatu saa 8, ndagira ngo nzaze unize intebe nyine mbemeze. Nababwiye ko mu rugo hari abakire nyine, iyi bafite ibintu akareti nimba kanahari no ku ruhande wagashyiraho, njyewe natwabarana. Funke. Intebe Witonde. nanazikodesha. Abantu bafite amabuno bashaka kugira ngo Oya, ntago bazivuna, ndabizi. Ntabwo twabona. Ni ubuntu bw'ububabari bufite amabuno nk'ay'injangwe. Jesu. Njyewe cyambere amafaranga. Amafaranga se boss, boss, ntaribi tuzakibana na warahi. Ntari intebe n'isenyise. Umunsi umwe. Intebe n'isenyise? Eh. Se boss, reka mbanze ndebe amafaranga mfite mu ikofi yanjye. Gira umbarire. Ibyo intebe zingahe? Hey. Nkeneye intebe zitarenga 6. Ubwo ni 3000. 3000 sha, nzayaguha boss, boss. Nari bitugere nzigo. Tugende boss, tugende uzime, ndabizi benda no kuza. Ayẹlẹ o, ìbọ̀sí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn, ó sùn nìyẹn. Ibi sápamọ́. Ni amasegonda ndahita nziguha. Tugende tugeze mu rugo. Ni intebe nyamubwira. Dore ni ahangaha nzanabakirira, njye namaze kuhashima ukibivuga. Nari reka nziza. Zizane bo nyine, nk'umuntu ndaba nitwa boss, ndaba nicaye muri aka gatebe kawe, nicaremo. Njyewe ntabwo nicaye, ndi bubemeze, ndabizi. Icyo nzi cyo. Akira nziza. Boss. Reka tuzibare. 2, 3, 5. Ni 5. Ubwo ni 5000. 5 ni 6 n'izi ngiyi n'iyi ngiyi ndi Oya, nicayemo nyine nk'umuntu wavuga nka boss. Ari simba. Icyo nababwiye yuko ndaba ndi boss tu. Ntari bigenda. Ahubwo reka boss, wampaye nkabakirira ahangaha hari. Oya, genda. Ase boss, ndongeraho 2. Ntari oya, ntabwo ujya mu rugo rw'umukire, oya. Se boss, Ntabwo. nyine nababeshye ko turi abakire, baje bakanabona n'ahantu bavuga ati dore abana, dore abo. Ntari gumamo, sibyo? Eh. Uwo mafaranga ariyongera. Ibihumbi Hirya 6000. kuba ngiye, sibyo? Eh. Ndasanga urangije ibirori byawe. Eh. Ntari kanuma. Comoka boss, ngiye kubategurira ane, undi aricara aha, undi nawe yicara aha, undi yicara aha. Abantu b'amajama nyine urenzeho ngenda akicaza inyuma, ntabwo nicaye bakeya. Mbe niteguye abashyitsi banjye. Wa mubosi yatubwiye kuwa gatandatu wageze ko tujya kumusura. Salama se man. Mva man, njye mfite agakuru nshaka kubabwira. Hari ahantu nzi nyine badutumiye ngo hazaba ikirori. Hari ibiryo. Ariko hari icyo kunywa, hari Ibiryo. Jesus is Lord! Mani, nizere ko hazaba hari n'ubunyobwa. Ubunyobwa na voka. Inkoko zitera umuriro, inkoko zitera. Mufite gahunda mugenda gusura umuntu. Iwanyu ntabwo bakwita tugende. Inkoko, inka zitera. Njye niyo bankubita nabi. Ntabwo mushaka. Nyine tugende, ahubwo muri gutinda kandi isaha murasanga za Mani, nimutubeshya. Ntabwo tubabeshya. We tugende. Ubundi se kubeshya ntitwabireka? Uraza uri gusura. Kubeshya ntabwo twabireka. Bihorere, tugende we. Sha, ndabona baje pe, abashyitsi banjye baraje. Amani gengo, meze bite se mani? Ni neza mani, none. Ntabwo igihe hirya hino tukicarana nyine nta Babaga. Ibyo biranyura hano. Mwongere muceceke mani. Salama nawe, ntabwo nategura ni nyine iwacu ni aha ngaha. Kanya ari mu ngagari. Mu rugo sha, turabakire ntugakine. Yesu! Kataho abakozi bakazoza wawe. Yego. Uzanwa no kurya, mwagiye mukurinda gakeya mukamumera nk'imiserebanya. Funke! Yewe, tuza nawe ukavuga ko uzaduha ibiryo. Hey! Ama ntabyo, ntabwo we tuza no kugusura unadukubita. None se ubwo kuza kunsuhuza ninda? Zibambe sire. We tuza, urabona ibyo kurya kano kanya nta Ntunadukinishe, twakwereka. Nyine turwana mani, turwana. Mani, ntukabeshye mani. Twe cya gicu gikubise n'inka igihe gicamurenze. Umva mani, izo ntebe ntabwo ari iz'iwanyu urimo urakina nazo. Yesu! Wumvikane rero, va muri izo ntebe. Ubundi ngiki ngiki wakizanye mu Nakizanye ko yakirye. Hey! Bose akibonye, uziko papa yakubonye muri izo ntebe yakwica. Ese ubwo ibiryo, ubundi ibiryo byose byasigaye ni iby'imvuye. Ureka twumvikane. Mani, genda uzane ibiryo Mfite twirye. ikibazo, mfite ikibazo. Hano waratubwiye tuze gusura, siko? Siko watubwiye iwacu turabakire ngo hari ikirori muzaze kugira. Ngo hari n'iduka. Jesus is Lord! Ibiryo watubwiye turaganira tutanarya Yewe, twe turanakuriza ahubwo. Yewe, umuntu uko nguko nta yindi ngingo wakurura niyo kurya gusa. Ubundi ibyo urya bizima. Reka kurya ni ibya mbere. Yesu! Umureti hano se hari inkoko wahazanye cyangwa hari ayo wahabikiye? Ariko inka zanyu zitera. Inka. Inka. Atabarwa n'amaso gatsindwa. Wabona wanatubeshye wowe. We pate. Yo yo yo. Izo ntebe se zanjye mbe muri Si ibigoryi za bose ndaburiza rwose. Uzi yuko bana bajamana bazanye bazi ko hano ari iwacu, uvuga ati izo ntebe zacu uzi ko abakozi bazoza baba bananiwe, utatsebye nyine. Oya, ari kumva. Hey! Amafaranga urongera. Ndongera nawe. Rero amafaranga urongera. Sibyo? Nabi bose, ndongera kuri ka kazi twapanze. Sha mani, papa ni umukire, muba mwamubonye ubu ngubu basubiye ku iduka. Akahe kazi se? Papa yinjiye. Hari haruguru hari umuryango. Urasa ari kurya. Cyangwa se twabyumvishe. Mwabyumvishe. Yesu! Ni papayi mwabisize. Bagutije intebe. Mani, mutere urwo rutwe turarumena. Njye bambwiye ngo Babeshye ngo Izi ntebe ni tuzanga ngo ibiti. turarumena. Izi ntebe ni bambwiye ngo Yego mani. Kubeshya ni ubuntu, uri kumva twarakumenye wowe sha. Urabona uko mwagize umwaka ugasanga papayi imireti yayigurishije. Ntabwo ari watubeshye. Yesu! Mani, turabariza. We pati. Dore ni Yo yo yo. Iminota yarangiye. Yiki. Ariko mwa mugufata akagabo mu gature tugende. Uratangaje. Oya, ngenda umukire.